amazi atuma duhumeka neza, amazi atuma igogora rigenda neza, amazi atuma umuntu hituma neza, amazi atuma ibyo bita hormone bikwirakwira neza mu mubiri, amazi atera ubushyuhe ku rugero, amazi atuma umuntu ahinagahinura, amazi atuma amagufa yacu akora neza, amazi atuma ndetse umubiri wacu wigaburira neza. Niyo mpamvu tuba tuyakeneye kandi buri munsi. L'alcool, inzoga cyangwa igisindisha, l'alcoolisme est dévastateur. Inzoga ni kirimbuzi, ni rushenyi, cyangwa se byasiga amatongo aho zinyuze. Abagore baratana n'abagabo, ubukire burayoyoka, abana bahinduka ibihangange ku babyeyi, umuntu arazimiza, impanuka zirahaba. Niyo mpamvu iri semera maladie l'amour sur son passage. Inzoga zibiba urupfu ndetse n'indwara aho zinyuze hose. Niba tuboneye mu mitima tuzagera mu ijuru. Twishimiye kubana namwe. Nitwa Nzungu Gadi, nkorera mu ishami ry'ivugurura n'ubugorozi yuvuga butuma. Akaba rero tugiye kuganirira hamwe gusa akamaro k'amazi mu mubiri imbere no n'inyuma ku mubiri. Kadusenge. Data wa twese, turagushimye, waraturemye, uraduteganyiriza, utabumbabumba mu buryo bukomeye kandi bw'ubuhanga. Imikoro y'umubiri wacu iratangaje, uyihuza n'ibyo waremye ngo bitubesheho. Turagusabye ngo duhe kumva no gusobanukirwa ibyo ubudushakira kandi byiza. Amahitamo yacu yose aherereye mu ruhande rwawe, kugira ngo tuzabe abantu baguhesha icyubahiro kandi batakubabaza. Tubyambaje mu izina rya Yesu, amen. Katwishimire ko tugiye kuganira hamwe imirongo ibiri ya Bibiliya, aho mu Bakorinto ba mbere 10:31, namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose, mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Ubu rero turavura kunywa. Uku kunywa kuraza kugira amashami abiri: kunywa amazi n'akaga gaduterwa no kunywa ibitemewe. Ibyo tuganiraho gusa byongera ubwabyo. Namwe iyo munywa, ubwo nicyo turi buvugeho. Mu Baroma 12:21, ho haranditse ngo umwanzi wawe nasonze umuhe ibyo kurya, kandi nagira inyota umuhe icyanywa. Maze muri Yesaya 3:2 hatubwira ngo maze umupfapfa n'ufite inyota akamukamiriza amazi. Bigaragara neza ko amazi yagenewe kumara inyota. Bitewe rero n'uko amazi ari ikinyobwa kandi cyiza, mu gitabo cyitwa Ukiza kwavuye mu ijuru haranditse hagira hati: tu etre viva a besoin d'eau. Buri kiremwa cyose gihumeka cyagenewe, kikeneye amazi. Yaba inyamaswa, yazigenza amaguru ane, yaba izikururuka, yaba ibiguruka mu kirere, yaba umuntu, yaba ibyatsi, yaba ibiti, buri kintu cyose gikeneye amazi. L'homme peut vivre jusqu'à 6 semaines sans nourriture, mais seulement quelques jours sans eau. Umuntu yamara ibyumweru 6 ari hamwe atarya, akabaho, ariko ni iminsi mike gusa yarangiza atanywa amazi. Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Umuntu nagira inyota ze, ndamuha amazi. Ni Yohana 7:37. Ibi rero bikomeye kandi dushaka gukurikirana. Reka turebe icyo ayo mazi aba amaze mu mubiri. L'eau est indispensable pour une bonne circulation sanguine. Amazi ni meza mu mitemberere myiza y'amaraso. Bivuze neza ngo amaraso iyo adafite amazi ahagije atembera nabi, ariko iyo afite amazi ahagije amaraso atembera neza. Amaraso rero akeneye amazi kugira ngo atembere ku rugero rwiza, agere aho yagenewe, agende ashyushye ku rugero, agende yihute ku rugero rwiza, kandi agende yoroshye. Ibyo byose bikeneye kwa amazi abaho. Composé de 90% d'eau. Amaraso burya akeneye afite agizwe na 90% by'amazi. Le sang nourrit en oxygène et en éléments nutritifs toutes les cellules du corps
kubgayo mazi amaraso agaburira yakira umwuka duhumeka kandi akagira n'intunga mubiri bikabeshaho ingira ngingo zose z'umubiri maze bigafasha ibikurikira rera opumo erapo le déchets éliminés ati burya amazi ntagarukiraho gusa agera mu mpyiko akagera mu gihaha akagera mu ruhu imyanda igasohoka neza ubwo imyanda igasohokera mu ruhu igasohokera mu gihaha aho turubuze kureba uko asohoka il transporte aussi les globules rouges les globules blancs qui s'attaquent aux microbes et aux germes amazi ajya atuma n'abasirikari b'umubiri bashobora guhangana na mikorobe ndetse n'izindi mbuto z'indwara aya mazi rero irregularise la température corporelle amazi atuma ubushyuhe bw'umuntu buba ku rugero rwiza asohoka ati rere excrète 5 verres et demi d'eau par litre impyiko ziya zisohora amazi mu muntu angana n'ibirahure bitanu n'igice mu nkari ubwo bivuze ngo iyo tunyoye amazi tuba dufite ka robine koroshye imana yashyize mu muntu kwitwa impyiko dore ko burya ari ebyiri zikagira imiyoboro ijyana mu ruhago maze amazi atagikora akazi cyangwa azanye imyanda agasohokana aho ngaho uko niko imana yapanze ni ibirahure bitanu n'igice le poumon igihaha nacyo ampere de deux verres par respiration mu guhumeka umuntu ashobora umwanya wo guhumeka ushobora gutwara ibirahure bibiri ku munsi saho gusa la peau uruhu narwo ampere de verre par transpiration ibyuya bituma hasohoka ibirahure bibiri ese me gastro intestinal ampere de demi verre d'arseur naho mu rwungano rw'igifu n'amara umuntu azimiza igice cy'ikirahuri mu gihe cyose gituma ubwo bivuze ngo kugira ngo umwanda usohoke mukuru umwanda mutoya ni ujyana amazi menshi umwanda mukuru ni ujyana amazi make chaque jour le corps est alimenté à nos par la prise de nourriture kandi uretse no kunywa amazi gusa umubiri w'umuntu ubona ugaburirwa amazi binyuriye mu byo kurya iyo mpamvu ni ryari se umuntu yaba akeneye amazi menshi une forte fièvre iyo umuntu afite indwara y'umuriro un travail physique intense iyo wakoze imirimo inaniza miko ikomeye et toute activité qui fait transpirer n'undi murimo wose usaba kuzana gusohora ibyuya byinshi ibyo byatuma umuntu akenera amazi menshi des maladies cœur-rythme hari ikindi cyatuma umuntu akenera amazi ni ibicurane qui augmente la production de sécrétions au niveau respiratoire kuko amazi abasohoka yibimyira yarangiza asohoka mu bihaha bituma yabara amazi bigatuma umuntu azimiza bigatuma akenera amazi noneho kubw'ibyo niyo mpamvu la soif n'indique pas le besoin réel à notre organisme hépatique en fait et n'indique que les deux tiers inyota kuyumva ntabwo ari ikimenyetso cy'uko ingingo zifite inyota gusa ahubwo haba harimo n'ikindi niyo mpamvu amazi tugomba kuyitaho kikindi gikomeye cyane kikinyobwa kikindi cyose gifite akamaro niyo mpamvu l'eau soulage la fatigue mentale et physique amazi mujye muyanywa ajya ruhura umunaniro mu mpagarike no mu ntekerezo amazi mujye muyanywa le cerveau est constitué d'environ 85% d'eau ubwonko bw'umuntu bugizwe n'amazi kuri 85% bivuze ngo ibiribwa bifasha 15% il n'est donc pas surprenant que l'absorption d'un verre d'eau à intervalle de 10 minutes pendant une période d'une heure soulage bien des maux de tête tutangare ko kuyunywa ikirahure cy'amazi hashize iminota 10 yarangiza ukabikora isaha ubwo bivuze ukanywa ibirahure bitandatu ubwo wakwivura indwara y'umutwe aha ntabwo batinda na gato kwari kubereka ko amazi ari meza impamvu amazi yose arakenewe umubiri wose ukeneye amazi mu guhumeka
mwigogora mu kwituma mu misemburo ngenga mubiri mu kugenga ubushyuhe mu koroha kw'imihore mu gukorana kw'amagufa mu gutuma imitsi ifata neza ndetse n'imihore igaburira igaburirwa n'imitsi n'amazi ndetse amazi mu mubiri arinda ibikomere agatuma bikira vuba. Ndasubiramo, amazi atuma duhumeka neza, amazi atuma igogora rigenda neza, amazi atuma umuntu yituma neza, amazi atuma ibyo bita hormone bikwirakwira neza mu mubiri, amazi atera ubushyuhe ku rugero, amazi atuma umuntu ahinagahinura, amazi atuma amagufa yacu akora neza, amazi atuma ndetse umubiri wacu wigaburira neza. Niyo mpamvu tuba tuyakeneye kandi buri munsi. Hari ikinyobwa abantu bakunda kuruta amazi, ni ukunywa inzoga. Icyo kintu bita alikoro cyangwa se igisindisha. Tugomba kukimenya ku mpamvu zikurikira. L'alcool, inzoga cyangwa igisindisha, l'alcoolisme est dévastateur, inzoga ni kirimbuzi, ni rushenyi cyangwa se byasiga amatongo aho zinyuze. Abagore baratana n'abagabo, ubukire burayoyoka, abana bahinduka ibihanganga ku babyeyi, umuntu arazimiza, impanuka zirahaba. Niyo mpamvu irisemera maradiye l'amour sur son passage, inzoga zibiba urupfu ndetse n'indwara aho zinyuze hose. L'alcool empoisonne tous les tissus du corps, inzoga rero zikaba ziroga imigabane imihore yose y'umubiri, principalement le cerveau, les systèmes nerveux, le cœur, le foie, les systèmes gastro-intestinal et immunitaire. Inzoga tugomba kuzihunga kuko iyo zigiye kuroga umubiri zihera ku bwonko kandi ariwe mutware, zigahera ku mitsi yumva kandi arizo ntumwa, zigahera ku mutima kandi ariyo pompe, zigahera ku mwijima kandi ariwo mubyeyi, zigahera ku rwungano rw'igogora kandi ari navuga ngo nicyo kintu gikomeye cyane cyatuma ibyo turya bituyoboka ndetse zikarimbura n'abasirikare b'umubiri. L'alcool affecte les globules rouges, ntabwo ari aho bigarukira gusa, ahubwo ndagira ngo zihereye ku bwonko, zikurikizaho imitsi yumva, zikurikizaho umutima, zikurikizaho umwijima, zikurikizaho urwungano rw'igogora, igifu n'amaramato, rukurikizaho n'ubutaraga. Urebye aho bifashe, ni icyicaro gikuru cyane gikomeye. Niyo mpamvu nge nawe tujye tunywa amazi, niyo mpamvu nge nawe tujye twirinda inzoga. Bitari uko ntitubuze ko benshi babyita gahuza miryango inzoga, ariko ibahuza inabatanye, ishobora gukundanisha abandi ikazanabateranya, iyo ishobora kuguha ishema ariko ikazanari kwaka. Niyo mpamvu nge nawe reka twerekeze amaso kongera kumenya neza icyo twakora ngo nibura Imana izadufashe mu kunywa yatuganiteganyirije, mu kurya yatuteganyirije, twerekeza aho Imana ishaka kugira ngo inzoga zituzigabanye, abandi tuzireke, abandi bazizibukira, ndetse abatwite bo ntibemererwa na gato ko umuntu ufite umwana mu nda agira n'ikirahure cy'inzoga cyinjira muri we. Bigira ingaruka ku bana, bikagira ingaruka ku muryango, bikagira ingaruka ku buzima bwabo no ku cyerekezo cyabo. Reka dusabe Imana ngo izadushoboze, izadukundishe mu izina rya Yesu. Amen. Niba tuboneye mu mitima, tuzagera mu ijuru.